konge turatomboye bana b'Imana guhurira ngaha kuri buri munsi kubera impuhwe z'Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana ni muhumure, ni muze dusenge ubutitsa kandi nta buryarya kuri wa kane w'icyumweru cya 11 gisanzwe tariki 16 Kamena 2022. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cya Mwene Siraki umutwe wa 48 umurongo wa mbere kugeza kwa 14. Muri iyo minsi hadutse umuhanuzi Eliya azameze nk'umuriro, ijambo rye ritwika nk'ifumba igurumana. Yabatereje inzara irabashegesha. Kubera ishyaka rye umubare wabo uragabanuka. Kubwo ijambo ry'Uhoraho yabujije imvura kugwa kandi amanura umuriro wo mu kirere inshuro eshatu zose. Mbega Eliya, ngo ibitangaza byawe biraguhesha ikuzo. Ninde wakwiyemera ko ameze nkawe? Wowe wazuye umuntu wapfuye ukamukura ikuzimu kubwo ijambo ry'umusumba byose. Wagushije abami mu kangaratete n'abikuza ukabimura mu buryamo bwabo. Wawumviye kuri Sinayi imiburo y'Uhoraho, kuri Horebu ukahumvira imigambi ye yo guhana. Wasize abami amavuta ngo bamukorere n'abahanuzi kugira ngo bagusimbure. Wowe wajyanywe mu gicu cy'umuriro ukagenda mu igare ritwawe n'amafarasi agurumana. Wowe wavuzwe mu miburo yerekeye ibihe bizaza kugira ngo ucubye uburakari bw'Uhoraho butaragurumana, no kugira ngo ababyeyi biyunge n'abana babo, bityo amazu ya Yakobo agasubirana. Hahirwa abazakubona kimwe n'abasinziriye mu rukundo, kuko natwe twese tuzabaho nta shiti. Eliya amaze kuzimira mu gicu cy'umuriro, Elisha yahise asenderezwa umwuka we. Igihe cyose yabayeho nta mutware n'umwe wamuhungabanyije, nta n'umuntu wigeze amusimbura. Nta kintu na kimwe cyamunaniraga, ndetse amaze no gupfa umurambo we akomeje guhanura. Mu buzima bwe yakoze ibitangaza, na nyuma y'urupfu rwe ibikorwa bye bibakataraboneka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 97. Ntungane nimwishimire Uhoraho. Uhoraho ni umwami, isi nihimbarwe. Abaturiye inkombe nibasagwe n'ibyishimo. Igicu cy'urwije kiramukikije, ubutabera n'ubutarenganya ni ikibanza cy'intebe ye. Ikibase cy'umuriro kimugenda imbere, maze kigatwika abanzi be impande zose. Imirabyo ye iboneshereza isi, ubutaka burabirabukwa maze bugahinda umushyitsi. Imisozi irashonga nk'ibishashara mu maso y'Uhoraho umutegetsi w'isi yose. Ijuru riramamaza ubutabera bwe, maze imiryango yose ikarangamira ikuzo rye. Abayoboke ibigirwamana bose nibakorwe n'isoni, abiratana bose ibyo bipfabusa. Bigirwamana mwese nimupfukame imbere ye. Mwebwe abakunda Uhoraho nimwange ikibi, kuko amenya ubuzima bw'abayoboke be. Ntungane nimwishimire Uhoraho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 7 kugeza kwa 15. Muri icyo gihe abigishwa bari bateranye iruhande rwa Yezu ku musozi, maze arababwira ati, igihe musenga ntimugasukiranye amagambo nk'abatazi Imana, bibwira ko amagambo menshi yari yatumwe bumvuga neza. Ntimukagenze nkabo, kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere y'uko mukimusaba. Mwebwe rero mujye musenga mugira muti, Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutungure duhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, n'uduterane mu bitwoshya ahubwo udukize ikibi, koko nimubarira abantu amakosa yabo so mu ijuru nawe azababarira yanyu, naho nimutabarira abantu na so ntazababarira amakosa yanyu. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Umuhanga ati, n'ibisengesho ntacyo rigufasha guhindukaho, hindura uburyo ukora mu iryo sengesho. Bakristo, bakristo bavandimwe, nidukomere kuri Kristo, niho hari ubuzima buzima butazima. Duhereye ku mpuruza ya Bikira Mariya ikibeho, uzi agaciro k'isengesho na Valeur de la Priere ati, nimusenye ubutitsa nta buryarya. Amen. Martin Luther ati, nk'uko umurimo w'umudozi ari ukudoda imyenda, uw'umukordoni akaba ari ukudoda inkweto, n'umurimo w'umukristo aka kantu babyeyi gakurikire gakurikire, n'umurimo w'umukristo no gusenga. Amen, amen. Amasomo y'uyu munsi yaduteguriye ifunguro rya roho riryoshye cyane, utabura kurya hato utaza gupfa. Iryo ni isengesho aho duhurira n'Imana tugashyikirana n'Imana.
mon rencontre avec Dieu, c'est dans la conscience, c'est dans la voie de la prière. Umuhanzi umwe ati kubaho udasenga no gusenyuka ni nk'umubiri utarya nta buzima ugira. Amen amen. Uzase nuko uyu mwitozo mu Kristo umara nk'iminsi itatu udatondagura bya bihekane biryoha mu gutondagura kandi byoroshye, navuga igihekane cyandyananywa, ubundi uzatubwire icyo wabonye muri iryo tondagura niba utazaba wapfuye. Aha, uko umubiri wapfa utarya ni nakoroho nayo yumirana igapfa igihe nta gasengesho gahakandagira. Uzi ku mubiri cyangwa mu mubiri aho oxygen itagera uburyo hashobora kubora? Uko ni ku munwa utavuga Imana wawundi nyine uhora uvuga ibishenzi bishegu. Uko ni koroho idandabirana, uzi kubaho udahumeka. Aha, uko ni koroho nayo itabaho sans l'esprit saint, nta buzima bwa roho ifite ntabwo yabaho. Nguko udasenga arasenyuka arasandara. Abafilozofe Aristote ndetse na Thomas Aquinas yaje kubisubiramo, bavuze mu kilatini bati quid quid movetur ab alio movetur, ngo buryo ikintu cyose ubona kigenda kikanyaganyega kigahinduka kikabaho ndetse kikanarya nuko hari ukigendesha, nuko hari ukinyaganyeza, nuko hari ugihindura, hari ukibeshaho. Bakristo bakristo bavandimwe, iyo ni Imana ikora ibyo byose ku biremwa byayo no muvuma. Imana ikagusunika, Imana ikakujyana. Aha, n'abahanuzi b'Imana Eliya na Elisha twumvise mu isomo rya mbere baratwa kubera ibyiza bakoze, baharanira kuyoboka Imana imwe rukumbi no monoteyisme, barwanya ibigirwamana, bakora ibitangaza byinshi kuko nyina bari kumwe n'Imana, byerekana ko Imana iri mu buzima bwabo, iri guhatambagira, iri guhatembera. Imana niyibasunika. Ibyo bagezeho ni iki? Ni ukubera Imana. Ni Imana yabikoze, ni Imana bakoreshaga, ni Imana basunikaga. Wa mugani wa Thomas Aquinas haruguru twabonye. Muvandimwe, nibigushyikira ugasarura amashyi ndetse n'imbundu nyinshi mu byo wakoze kubera ibyiza cyangwa n'ibindi byose wagezeho, ndakubwiza ukuri ntukabyihererane. Ngwino muri garuka ushime, wiherane n'Imana, aba ariyo ushimira, aba ariyo uwerekezaho ya mashyi. Ubibwire Yezu muri isi cyasengesho ry'umwihariko mu gushengerera mu gikari hamwe na Yezu, kwinjira mu gikari ukigererayo ukamwibonera, kuko ni Yezu wabigushoboje. Ntacyo wakora rero cyiza atari Imana yabikoze. Natwe rero bakristo bavandimwe turi kuri umusozi wa buri munsi hamwe na Yezu dutaramanye nawe, Yezu gutugira inama zo gusenga, gusenga neza, isengesho ryacu nyine rikaba ari ryo guhura n'Imana koko. Umubyeyi uruta abandi bose, umubyeyi wacu dutunze, ubwo Yezu yagize ati igihe musenga ntimugasukenye amagambo nk'abatazi Imana, bibwira ko amagambo menshi ari yatuma muvuka neza. Amen amen. Urakoze Yezu. Mu isengesho ntabwo ari uguhuragura, ntabwo ari umurundo w'amasengesho dilendi o dimanche di Mateo soir, ndimo nsenga gusa mvuga amagambo. Mu gusenga kandi ntabwo ari ukwibonekeza gusa by'inyuma gusa, ahubwo Imana ikeneye iki? Umutima wanjye, umutima wawe, kugira ngo muhure koko duhure n'Imana. Ubwo Yezu yatuburiye agira ati ntimukagenze nkabo, kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere yuko mukimusaba. Amen amen. Yezu urakoze rwose gutuburira. Akenshi tujya duhuragura amasengesho nyamara tukabura Imana. Ibaze nawe kuba wiri usenga ariko ukavayo utabonye Imana, byaba bikumariye iki? Wa munsi wirwa gusenga ariko udahura n'Imana, ryasengesho ritaguhindura. Aha, hindura uburyo bw'isengesho. Niba iryo sengesho ryari ritaguhindura. Ngo umunsi umwe umusore yigeze gusura umuhanga umwe wanditse agatabo kitwa koma concentrer son attention, uko ahora uri maso buri gihe utarangara. Aho ngo muhanga yavugaga ku gaciro k'isengesho nk'umushyikirano wacu n'Imana, ma relation avec Dieu. Ariko muhanga ngo nibaza impamvu abantu benshi bahuragura amasengesho batazi ko guhuragura amasengesho ari gutuka Imana bakarangara. Aha, uwo musore yumvise ako gatabo bikamureba by'umwihariko, nuko umusaza aramuhanura amubwira ati uzi ko umuntu ashobora kumara isaha adasenga, akamara umunsi adasenga, akaba yamara ukwezi adasenga, yakaba yamara umwaka ndetse n'imyaka myinshi adasenga, nirinze kuvuga ubuzima bwe bwose akamara atarasenga. Nuko umusore ngo aramwikiriza ariko ngo atabyemeye neza, ngo kugira ngo umusaza ataza kumurakarira. Maze umusaza araterura maze aramusobanurira ati hari ibyonyi bine by'ingenzi bibangamira isengesho. Icya mbere umwanda, icya kabiri ubunebwe, icya gatatu guta igihe, ndetse icya kane urusaku. Reka duhere ku cya mbere, bicyuze
uburyo hari giye wamara giye ko kutarasenga umwanda rero mu buzima bwa usabwe kuzana isuku byibuze ahantu hatatu hibanze ku mubiri ku bwenge ndetse no kuri roho iyo takarabye ku mubiri ngo mese neza ndetse n'imyenda uke usukura umubiri wawe icyo gihe ubuza abandi gusenga neza mu mpumuro yawe itari nziza nirinze gukoresha ijambo ryo mungarani yewe hano uburwayi ushobora kugusagarira uburwayi bw'umwanda ndetse n'uburwayi bw'umubiri ndakubwiza uko ntiwashobora gusenga mu nda hari gukurya mu mutwe hari gukurya ndiwashobora kuvuga daho uri mwijuru neza mu nda hari gukurya rero nushaka gusenga neza ujye ubanza ushyira ubwenge ku gihe usinzire neza le bon sommeil kuko burya ibitotsi n'isengesho ni nk'imungu mu bishyimbo aho bona abantu bamwe buzuye muri kiriziya kiriziya zakubise ngo abantu baje gusenga nabo nibitwaje ibiringiti n'amashuka mu kiriziya ikiringiti n'ishuka mu byeyi kuri iyo foto mu kiriziya abandi bageze ku mugonero kera bari gutondagura ishinga kugona abandi bari gutsinda ibitego by'imitwe mu maguru aho mu kiriziya bari kubyikiriza byose bari kwemera bari kwemera bari kwemera mu maguru ese mu byeyi mu kiriziya ni ikibuga cy'umupira mu kiriziya hahindutse ryari uburiri igitanda niho muri igitanda nguko roho yacu ikeneye no gusukurwa neza mbere yo kwegera Imana kuko nta nyiri umwanda wakwihandagaza ngo yegere nyiri ubutungane atarabanza kwisukura witondera aka kantu njye kuvuga burya uko isengesho rikwirukanamo icyaha ni nako icyaha nacyo kitwirukanamo isengesho ni nayo mpamvu muri dawe uri mu ijuru dusaba Imana ngo itubabare ibicumuro byacu ariko natwe tukababarira abandi imbuto z'isengesho ryakozwe neza ni urukundo no kubabarira l'amour et le pardon icyo ni cya kabiri rero musore n'ubunebwe la paresse aho uzasanga abantu benshi biriwe bakora gato na mwene amanywa nijoro bavunitse bashize imirimo yabaheranye sinakubwira activisme babyeyi babyeyi activisme nuko ko kwindunduro bya bindi byamukize bakaza kuzanira Imana iki imibore utubaraga tutajya no kumashyi wananiwe wahaye abandi bose imbaraga imirimo yawe yose niyo wiriwemo imbaraga zose zashize none Imana urayihangitse uko Imana tuyisaba ifunguro ridutunga rya buri munsi muri dawe uri mu ijuru iryo funguro rya rohone ryo kuryakira burya niyo ridusaba imbaraga nange kuvuga z'umubiri ndetse n'izaroho kandi none iryo funguro tujye twibuka ko ryo rinadutera n'imbaraga iyo usenga ugira imbaraga ku mubiri ndetse no kuri roho icya gatatu wa musore we no guta igihe abantu bishobata igihe mu gusenga gusiba cyangwa ukererwa gahunda mwahanye n'Imana uko no kwibagirwa ikingenzi Dieu ponctuel Imana igendera ku gihe kandi ikora ku gihe buri gihe Imana yo ihora idutegereje cyakora nanone mubyeyi aho gusiba wakererwa ngo kwiruka ku bukungu tukirwa dushakisha amafaranga nibyo kuko dushobora gushakisha amafaranga ariko ntaduherane ariko tukaza kwibagirwa nanone ikingenzi ikingenzi nyine no guhura n'Imana nguko ukugaruka kuri ponctualité kubahiriza igihe bicyo Imana ishaka bari cyo gikorwa munsi ndetse no mwijuru amen icyo ni cyakane cy'isengesho n'urusaku no bruit uzirikane ijya tegeko ngo Imana ntiba mu rusaku Imana iba ahantu hatuje Imana rero ikeneye umutuzo nguko kujya ku musozi hamwe na Yezu ukiheza ukiherana n'Imana ugafunga telefone za radio bya televiziyo ordinateri na bya bindi byose bibomborana ubundo kagira gute ugaceceka orezo ugatuza ugasenga neza uko afunze urwo rusako rw'inyuma ugiye gukano gufunga n'urwo imbere kuko nirwo rubi cyane kurenza n'urwo inyuma bico ntuburi mu Rwanda uri nko gusenga kamwanyu kabugeze nko muri Amerika uri gucuruza nk'inyanya ku rutaro cyangwa uri kwigera nk'inkweto za bodaboda aho muri Amerika uri kugura nk'imyenda muri Tokyo kandi ntunahazi kamwanyo kabanyaruke mu Bushinwa uri kwigera nk'isaveko ye baba we babyeyi babyeyi urwo rusako imbere ntiyafunze neza hari utwuma twafungutse turi kubomborana nanone uzirikane ko mu gihe gisengera mu kivunge gusa utitarura utibeta ukabarekeraho ngaho pe aha prière communautaire seulement aho ngaho nturagera kure mu gusenga ubuzima bwa roho buracyakendereye nako nanone ukajya usenga ruko bagombye kugukwega ya masengesho yo muri za communauté zacu ngo kubera ko ari itegeko nkajya mu misa kubera ngo ni itegeko ibyo ntibihagije muvandimwe burya wa mwanya w'umwihariko na prière personnelle ako kantu heza ragakunda kwiherana njye nyine na Yesu wowe ni Imana aho nyine ni Imana ikubwirana none iby'umwihariko atari muri rusange kwitarura wenyine ako kantu heza ragakunda mu gusoza reka dusoreze ku rugendo rw'umwijuru dore ko ubuzima bwose uzanyura mu byo uzabushakisha hano ku isi
bizaba ari igijuru n'isengesho ryose uzakora niba nta gahunda ufite yuko rya kugeza mu ijuru ndakubwiza ukuri uzaryihorera cyangwa uhindura uburyo icyo gihe wasanga uri kwivugira amasengesho naho gusenga byo utabyikoza hari gusenga hano kuvuga amasengesho kandi udasiba mu ngoro pe kandi cyaba ngo umunsi umwe ngo umupadiri witwaraga neza pe asenga cyane ndetse anafasha n'abandi bayoboke b'Imana kwegera Imana gusenga mu gihe cyaje kugera dore ko tutazumira hano ku isi ubwo mwakurikiye cyo ngiye kuvuga kuko nyine turi mu icumbi nuko igihe kiragera wa mupadiri ngo aza kwitahira yitaba Imana ubwo ahangaho mwahita muvuga ko yageze mu ijuru nuko ngo ageze ku muryango w'ijuru ngo agiye kwinjira ngo Yezu aramubwira ati stop padiri ninde ukugeje ahangaha nuko ngo Yezu ahita arambura ya dosiye ya mupadiri maze aramusomera karahava gahunda y'ubuzima bwe bwose ndetse n'iyo munsi by'umwihariko ati padiri rero wakoze ibikorwa byinshi by'indashyikirwa yewe n'iby'urukundo byinshi ariko cyambabaje kurushaho padiri yego warankoreraga ukanzanira abayoboke benshi ariko sinkuboneho ugasigara wayoboraga abandi ariko wowe ugasigara uhagaze warashengerezaga mu gihe abandi bari gushengerera wowe ukabashengereza ukabasengesha uziko utasibaga amasengesho ntusibe misa ntusibe gahunda z'urugo rwanyu ariko hose warasengeshaga ukagumisha abandi no kukira gukora utaruhuka narukora ubutaruhuka warangiza ukampa utunota twanyuma tw'imibore natwo washize washiririye wananiwe ugakorera abandi ukabonera abandi gihe abaza bagusanga ariko njyewe nta kanya wigeze umbonera ngo tuganire dusabane nawe dore imyaka 25 yose umaze uri umupadiri utaricarana nanjye njye waguhaye ubutumwa ngo tuganire kandi bose bageraga ngo turi kumwe impamvu rero itumye udakandagira muri iri juru nuko wamburiye umwanya ngo tuganire warasengeshaga gusa aho gusenga warashengerezaga gusa aho kunshengerera ukamburira kanya koko ntago rero hari kandagiramo nuko Yezu amaze gufata icyemezo agiye gukinga padiri ngo ahere hanze nyine ngo nuko bikira mara yagira gucya gobeza Yezu ngo aramubwira ati mwana wanjye ntacyo gi nyima ndabizi uyu mupadiri rero mundekere mukurikiranye nge ubwanjye nzamukugeza watunganye nubwo asenga nabi ariko niwe ufite upfa gukanyakanya niwe upfa kubyihambaho asoma misarangaye nanjye ndabizi ariko akabikora kuko ntabwo ajya atenguha arashengereza ariko byibuze arabikora nubwo gusenga bitamufasheho ariko hari benshi baherutse kwinjira hano mu ijuru yatoje gusenga yatoje gushengerera kandi barabimenya pe ariko byakarusha umwana wanjye njye icyo namukundiye nuko tarara atavuza ishapure ayivuga buri munsi nubwo ayivuga naniwe arangaye asinziriye ariko arayivuga ninge nubundi avuga ishapure mu kigwike ndagusabye rero umwana wanjye ongera umumpera ngimahirwe ya nyuma deuxième chance bityo umusubize ku isi akanya gato ubundi mufashe no gushengerera nkuko no mwishapure mufasha akayikunda buri munsi ongera umpa akanya gato umwana wanjye asubire ku isi nzamukugarurire yujuje ubuziranenge est ce que la prière de Marie a été exaucée devant Jésus sans doute nuko wa mupadiri agarutse ku isi bishoboke ko abaganga babonaga ko yapfuye ariko bishoboke ko yari nk'umuri koma nuko koko agarutse mu buzima atangiye kongera kwitekerezaho asangaho ko ingenga biheye ntakanya kumwihariko kugira ko gusenga wenyine yewe nubwo ashengereza ntabwo nawe abyumva mupadiri utabyumva gushengerera nuko nyuma y'ubuyobonekerwa ahindura ubuzima koko ibintu birahinduka ndakubwiza ukuri ndiyo ngiye gusiba gushengerera ku munsi ndetse no kuvuga ishapure dore ko ishapure nyine iri mu byamurokoye akongera agahabwa andi mahirwe deuxième chance bana b'Imana ni ukuri pe ubu ntabwo ari umugani bikira mari mubyeyi wacu hari ubwo tureba turi bukuryaje kudusura n'ikibeho mu Rwanda hari ubwo tureba turi kwirukanya imisozi tukabira ibyuya twirirwa twiruka ku mafaranga ku bintu by'isi ariko Yezu we twaramuburiye umwanya ariko bikira Maria erezoma kugamahirwe agakomeza kudutwa ndetse no kudutwaza nubwo hari abatemera ubuvunyi bwe ariko ndakubwiza ukuri mubyeyi wamwemera wabyemera wabyanga wabihakana bikira Maria asengana natwe asenga mu kigo cyacu aradusabira wasanga umupadiri ari nge bikira Maria yongeye kugaruka akaburira agasabira andi mahirwe kakanya gato ngo nange nige gushengerera nige kuganira na Yezu nige guhura na Yezu mu karisiya dore ko utumikira uwo badaherukanye ngo burya bamubeshyera kandi ngo umwana utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze utaganira na Yezu nuko nyagazi gahera umukristo rero
nujya mu misa birumvikana umukristo nuvugisha pure umukristo nushengerera ariko byose akabikora senga ataru kuvuga amasengesho akantu ngiye kuvuga ugaceho akaronko buryo ruzi ko iyo ntanwa nyugero gushengerera uba gusuvuga amasengesho gusa kuko gushengerera ni miruari kongera kwirebamo ukareba uko ubuzima bw'indani bumeze ubuzima bwa roho hamwe na Yesu yezaga kumurikira kuko nyine isengesho nyirizina ari ugushengerera kurebana na Yesu kuko niho Yesu akubwirira icyo gushakaho none se mu Kristo yabikumara iki kuvuga ukita kukitakuma ariko Yesu ntanarimwe warakuvugisha kandi byaba umunyarwanda yise umwana we ati reka ivuge reka Yesu avuge reka Imana ivuge iwawe Padiri, frere, maseri, muvyeyi, mukristo, ibaze nawe uyu munsi niba utari mu vuga amasengesho. Kuvuga amasengesho gusa, nyamara batajya basenga, kandi ibintu byaba babyeyi. Aha, ninge nawe, Bikira Maria, asabiye, agombeye kugobeza Yesu, Bikira Maria ngo amfashe, ntungane, Bikira Maria agiye kumpeka, bityo nanjye menye gusenga neza, atari gusengesha abandi, no gushengereza abandi, cyangwa gusengana n'abandi gusa, ahabwo nanjye na Yesu n'umwihariko wanjye na Yesu niba ndi na Yesu na Bikira Maria ntacyo na bana b'Imana mbere yo gusoza ndabarangira abasanzwe badukurikira kuri buri munsi kano kuri buri munsi usibye meditation à la parole de Dieu hari n'ibindi biganiro byinshi bya bihatambuka nabyo bidufasha kwegera Imana ndetse no gusenga ariko by'umwihariko ndabarangira ikiganiro cyo gushengerera cyatambutse ku itariki ya mbere z'ukwa kane 2022 uyu mwaka nyine aha uzajye kuri buri munsi cyangwa bisanzwe wandike kuri YouTube wandikemo uko washengera Yesu mu Karisiya uzahita ubigwaho ubundi tubyaza umusaruro aya mahirwe Bikira Maria adusabiye iminsi yose dusigaye mu kanya gato kakanya gato babyeyi wasanga rejo gushengerera babyeyi buri munsi kuganira n'Imana gutuza guceceka gye gisengesho rihatse andi yose gye gisengesho by'umwihariko urakoze Yesu buri munsi amen mwese Imana ibaho umugisha Imana data na mwana na roho mutagatifu amen padiri masumukona disinasi kwa diosezi ya Cyangugu.